Yo bro, please, please, gabanya volume, gabanya volume, mbarabure story ya Munyana man. Munyana ufite amaso nk'aha nyina niwe nzambika umushanana tukabana, reka mwite mukobwa jana. Indoro n'inseko yawe bisa n'iy'amabukwe, basi one day reka tuzakora ubukwe butari nk'ubwa Vestine na Adraogo. Nubwo mbivuze mu gisigo, intego nta yindi ni ukuguta mu mago. Come on, nzabisubiramo naguseguye wa musego, tumaze no guporeza agatogo. Naguterese kera nyikoresha Tigo, naza gusura nkakoresha tap and go, nkasanga wateguye imbuto muri firigo. Munyana, umunsi wa mbere tumenyana twahuriye mu modoka, amanamba ye ngo nzajye muhamagara igihe cyose mushakira. Aba haters banciye intege ngo kubera iki naterese kiriya gikobwa gikunda kwinywera akanyobwa kuva kuri hit ya Kanyombya, ngo kizi gutanga akanyobwa. Bae, honey, my darling, amusore rata, niba ukundwa n'abagabo, icyo ninya ni igisebo, icyo nakwima ni uburozi. Umwanzi ukwanga arakamera umucaca mu ntege. Amagambo twaganiriye mu modoka na n'ubu niyo akunda kugaruka, cenje ikoti ikongera igahaguruka. Yewe munyana w'umunyafurika, usibye no kukwifubika ntanakurompeka. Tutarasohoka mu modoka, Munyana twaje duseka, nanjye nirinda guhubuka no kumwereka icyo nshaka. Naramwitegereje cyane bikabije, maze nandika message, ayisomye mbona aratuje. Namwandikiye amagambo akomeye. Muri bimwe namubwiye, namusabye ko yakwirekura ako kanya tukagirana ibihe byiza, ibihe njye nawe tuzakumbura. Nk'umurasita wa OG, Papi G ya OG, mama Munyana, twaje kumenyana maze turibwirana. Nkora mu mitana nibwira abatanazi, ninde umuhungu wa Gatanazi bakunda kwita Mbarimo Mbazi, ni mabukwe warakoze kubyara ikizungerezi nk'iki. Ntabwo ndi inzererezi, yewe ntabwo ndi karezi. Vuba aha bidatinze ndaza gufata irembo. Ubwo Munyana yatangiye kwisanzura, amarangamutima aratangira kumufata. Mu magambo makeya, Munyana azi gutanga keya. Nk'ubwiye uko ateye, ni mwiza, afite amataye, mu mvugo y'ubu ngo afite nyashi. Twageze mu rugo, Munyana amucurangiye akaririmbo ngo aragitosa, atangira kwitosa. Sasa mugurira isambusa, aremera, ndamukarisa. Gusa we still Munyana nawe wamugwa mu ntege, aruta indege zo mu Budage na bugege z'i Nyarugenge. Muntu asanze adafite ubudage, amagambo avuga yose hakubiyemo ubwenge ndetse n'ubugenge. Nsubiye inyuma gato, Munyana turi mu modoka yatangiye kwisanzura, amarangamutima atangira kudufata, dusaba shoferi ko yadusiga mu nzira, aratwemerera ntiyatugora, adusiga ku nzira. Munyana ati: "Ndi kumva afite inzara, vayo dushaka aho kurara cyangwa aho bibera, tubone n'umwanya wo kuganira." Ubwo mu joro hagati nanjye sinatinzamo, ndamushorera turagenda. Tugeze kure y'umuhanda arahagarara, turahoberana, amahoro ntangira kuyakanda, atangira kumanura imyenda. Munyana we, hari akantu njya nibuka: nagusohokanye mfite amadeni mu karitsiye, nzi ngo urakuramo isutiye, none nasanze wihariye. Nasanze ukunda kurya isi, yewe nasanze ukunda kurya ifi, rekana ba gafifi, njye namaze gukora ikofi. Nasanze uri umusirimu, nihindura umucakara w'ikaramu, niyo mpamvu nafashe ikaramu, kukwanga byo ni haramu, narakugeza home nk'umurasita nyine. Munyana injuga zanjye zikimara kumufata, nahise musaba ko twazabana akaramata, akanyemerera nkamwambika impeta, tukazabyarana ubuheta. Umwana wa mbere tukamwita Teta, tukamureka akitetera. Niyo yasoba kuri matera, ntabwo twabimukubitira. Amahirwe nagize, mubera Sikariyota, mbera Mariyote muri la tête. Yaseka nkabona ya facette na ya shinya y'umukara, niyo mukundira. Ubu Munyana niwe tubana, tumaze no kubyarana umwana w'umuhungu twamwise Sani, niwe mfura yacu. Umwana wa Mbarimo Mbazi azakora amateka hamwe n'ibyo utazi. Niba wakunze iyi poème, ubishatse twahurira muri comment, wumve ko ndi update muri iyi content.